niba uri umurokore ukibona mu butu n'ubututsi ibyo ni ubucafu mu maso y'Imana aya moko n'ibihimbano byacu rubyiruko mu byumve muve mu bucafu bwa moko nimurangire muve mu bucafu bw'ibyaha muve mu businzi muve mu busambanyi muve mu bimogi muve mu bindi tugire ni jeunesse kandi byo nimwe muzabikora ubwo uri umuhungu wanjye wabonye Yesu karongora umukobwa udafite Yesu nakugira ni fine ubwo wa murongo yigenda umushyiremo Yesu utazamusiga kwisa ugiye mu ijuru icya kabiri mwubake urugo rwiza imyizerere yanyu ntibatandukanye ngo babuze kubaka urugo ruzima ibindi bisigaye nta kibazo mbafitemo Yes amahoro y'Imana mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV ni televiziyo cyangwa se n'urubuga rubagezaho ijambo ry'Imana aho tuganira n'abakozi b'Imana batandukanye kuri munsi kuri kamera zacu muri kuhabona Antoine Rutayisire numwe mu babyeyi yaba mu buryo bw'umwuka ndetse n'uburyo bw'umubiri wabenshi abo yagiye abyaza ubutumwa bwiza turi kumwe nawe turaza kuganira nawe reka mbanze nkusabe kugira ngo kugira ukomeze ube umunyamuryango wacu uraza gukora subscribe kugira ngo uzajye ukomeza kubana natwe reka rero ntangire mbaha ikaze mumeze mute Basanze kuri eglise ya Remera nimwe munayiyoboye muri mu nyubako covid yabahaye umwanya uhagije yo kwitegura bo sinzi niba yaraduhaye umwanya kuko ubwo yaduteje ibibazo yitaza hari ibintu byinshi tuba twari kuba twararangije tudashobora kurangiza kubera yuko iyo ufunze urusengero uko abakristo ntibaba bahari ntushobora kuhamagara ngo twongere twitange nkuko twitangaga ariko turakomeza nubwo habayemo gukomwa mu nkokora ariko ntabwo twahagaze kuko ntabwo uru rusengero rwubakwa n'inkunga zo hanze niyo mpamvu twebwe covid yadukozeho cyane kuko nta nkunga zo hanze ziri muri uru rusengero habe n'amafaranga habe na rimwe ibi ni ibikorwa by'abakristo biremera mu bwitange bwabo ku mifuka yabo bamwe batanze ubwenge bwabo abandi batanga igihe abandi batanga ubushobozi abandi batanga amafaranga hanyuma turabikora urumva rero mu gihe cya covid ya abakristo bataza ku rusengero ubwo hari ibintu twahombyemo ariko nabyo buriya bizakunda tuzabirangiza yego uwagera ahangaha wese abashije kubona n'amaso yavuga ko ari igikorwa gikomeye ndetse cyane cyo kwishimirwa ari nacyo kigiye guhita kitwinjiza mu kiganiro cyacyo cy'uyu munsi kubasanga ahangaha ari mwe navuga ngo muyoboye paruwase nk'iyingiyi ndetse kikaba atari n'igikorwa cya mbere mukoze gikomeye kuko mwabaye mu miryango yindi mukora n'ibindi bikorwa ndetse by'indashyikirwa urubyiruko dukurikiye muri aka kanya rwo rukeneye kugira ngo rubigireho reka tugarukeho gatoya tuganireho na Antoine wabaye urubyiruko wabaye mutoya kugira ngo ubugeze ahangaha gatoya mu ncamake uganirize umuntu turi kumwe ukubonye ubwa mbere bo gira ngo kwageze ahangaha nta kintu kirimo nakwigamba kuko uretse ubuntu bw'Imana umuntu wavukiye mu Rwanda agakurira mu Rwanda akabona genocide ya 59 kugeza 63 kugiye yita genocide kuko iyo wica abantu bawe ubwoko bwabo iba ari genocide yakorewe abatutsi icyo gihe nabwo yarabaye hapfuye abantu benshi nari ndiho kuba nararokotse ubwo sinavuga ngo nuko n'ubuntu bw'Imana 73 nari umunyeshuri hari bagenzi banjye benshi birukanywe ntibagaruka mu ishuri igengera umugisha kubera ko twe twigaga mu iseminari turagaruka turiga za 80 na za 70 na kangahe twasabaga amabruse bakayatwima ngira Imana njya muba ciyemo hagati ndiga genocide yakorewe abatutsi abandi hano mu Rwanda ndi mu barokotse nibindi byose umuntu aba yarakoze hari ubwo umuntu yibagirwa gatangira kwikoma ku gatuza ujye ubona nk'abakinnyi b'umupira tsindi igitego agakubita ku gatuza ariko buriya umuntu aba abandi berekeza intoki ashobora kubata ibingibi it's not about me icyubahiro ni cy'Imana yewe n'ibikorwa nk'ibi ngibi hari ubona umupastor ajya muri paruwase kazi ati murebe ibyo ngezeho murebe ibyo nakoze nk'abana ariko nkani Remera iyo ndamutse nzamwijwe nkirata nkikoma ku gatuza byaba ari ukubeshya kuko nagombye kurata abakristo nyobora kuko niba twubatse urusengero rwa 1,600,000 na mirongo zirengaho ndetse rushobora kuzakabakaba muri 700,000 ntabwo navuga ngo ni urusengero nubatse kuko ayo mafaranga yavuye mu mifuka y'abakristo
no mu bitekerezo byabo no mu bwitange bwabo ku buryo burya wenda isomo rya mbere nk'urubyiruko mwakwiga ni iryo ngiryo isomo ryo guca bugufu kamera yuko ntabwo uri kamara ntabwo uri achieve uri just an instrument uri gikoresha Imana ikoresha yewe niko nifata ntabwo yewe umuntu ashobora kubivuga akavuga ati ni bya bintu umuntu aba yarasomye mu ishuri akabigenderaho kugira ngo ajye agaragaza ngo ibyo bita ngo guca bugufu uretse ko burya nta muntu uca bugufu baho hari isomo rimwe umuntu yiga iyo ryiza ukarimenya kumenya kureka Imana ikagukoreramo ikagukoresha ushobora kugera kure iryo ni naryo somo nabigisha nk'abantu bakiri batowe kuko nakijwe mfite imyaka 25 hanyuma nandikira Imana ibaruwa kandi kugeza kuri uyu munsi nabonye bifite umumaro kuko njyewe ni umuntu ukunda kuba determine nandikiye Imana ibaruwa literari n'intoki mbwira Imana ubarero mana warakoze kunyihanganira mu myaka namaze mu byaha nkaba mbivuyemo none ufata ubuzima bwanjye ubukoresha nzajya aho umbwiye nkore ibyo umbwiye uko umbwiye igihe umbwiriye njyewe nuko mbaho buriya ni ibintu byinshi abantu biratanga nageze kuri ibi nyamwira abantu ariko njyewe mbona binaza sindi no mu bantu bagira ikiganza cyiza ku bazungu ngira ngo ni kimwe mu bintu Imana yanyigishije kandi mpura nabo kenshi ntabwo njyewe ndi mu bantu bagira sympathy y'abazungu ngo bampa amafaranga ba hari abantu simbigaya gusa ngo ndivugira ibyanjye ariko ngira gutya nkabona Imana niho niyo mpamvu icyubahiro nk'Imana hari igihe umuntu akoresha talaye ugasanga n'umuntu uzi kurobinga uzi kunetworkinga amafaranga akayashaka akayabona ibikorwa akabikora bigashoboka effectivement nk'uko wabivuzaho nakoze hose nagiye mbona ibintu bikoreka kandi ndetse bimwe muri byo nagiye nkoramo n'ubuswa bwinshi njye mbwira abantu nkikora mu muryango witwaye hari umuryango waje bababwiye ati nimujye mu Rwanda bakoranaga n'umuryango wa AA muri Uganda aho ati mujye gukora na AA mu Rwanda avuye muri genocide yakorewe abatutsi mujye kubafasha baraza baje baza bambwira ngo turashaka gukora ibi ugakora indagane ariko mwebwe muje mutya gusa muze mumbwira ibyo nkora kandi urumva baje kudufasha ariko kubera ibintu nyine byo kumva ariko barabyemera turakorana kandi twakoranye ibintu byinshi hari igihe rero nsubiza amasimbi nkavuga ariko buriya iyo bakurikira ukuntu nabakiriye ntituba twarakoranye ariko kuko Imana yari ngo ngewe nizaniye abantu banjye muzakorana ubishaka utabishaka ko nabanje kwanga nkavuga nti murashaka kuduha gutegekwa na ikipe ya Uganda turi ikipe yigenga batari kurumva amwe ntitubazi reka Uganda ibanze ibamenyereze ibakontrole abari izagiye bamabwiriza nkawe ntakanyoko ntabwo njaye ko baganda ari bo bamabwiriza murimo muraho amafaranga natwe mukaduha yacu kuki abagandi bagomba kuduha amabwiriza ndabanze ndigangamika nyine ariko ngeze aho ngaho ndabyemera ndavuga ni sawa ni mutune muzana amafaranga ubwo abagandi bagiye baduha amabwiriza baranaye duhaga koko rimwe na rimwe n'amafaranga yacu bakayakoresha nabi ariko nza kubyemera turakorana mbona birakunze nkubwo sinshobora kubyirata wenda birangiye nshobora kubeshya abantu nkahisha ko kantu simbabwire ko nari nabikozemo amakosa ariko giye iyo mbonye ibintu bikunze wenda naranabikozemo namakosa icyubahiro nk'Imana hanyuma icyo navuga wenda mushobora kuba mutabikunda cyangwa munabikora kubera yuko Imana ariyo yabibakoresheje ariko kimwe mu kintu abantu benshi babaziho indangagaciro y'ubunyangamugayo mwagiye mugaragaza cyangwa se wenda mwaca no ku ruhande kuko mutabishaka wenda ko bigaragara gutya ariko iyo umuntu abonye nk'inyubako byanze bikunze abarimo yandangagaciro yabaye y'ubunyangamugayo kuko hariho aho hatangwa ntiyakoreshwa kuko yakagombye kubakoresha wenda abakristo bayatanga umva uriya nabyo ni ukubera Imana ikibazo mfite ku bakristo benshi nta mana bafite barayizi simvuga ko batazi Imana barayizi ariko ntabwo bayizi neza ubundi uri umukristo uzi Imana nta nubwo ubunyangamugayo bwa kugora ariko reka dufate urugero ufashe iyi nzu ni urusengero turimo kubaka umukristo w'umukene yikokoye atanga amafaranga 10,000 wenda undi umurushije ubushobozi yatanze 5,000,000 undi yongeyeho 20,000 undi 100 undi 500 zibaye 100,000,000 jyewe nciye inyuma
nitwa pastori nitwa umukozi w'Imana ndazigavuye nkuyemo 20 ubwo koko Imana imbonye ndimo kurya ayo mafaranga ku munsi w'amateka nayibwira ngo nakoraga ibiki hari nubwo abantu bashobora kubyibeshya bakaba ati eh buriya nta kuntu umuntu ashobora gukora umurimo nkuriya ntaryemo ngiye nshobora kurahira imbere y'Imana ko mu kazi kose nakoze ahantu hose nakoze sindarya amafaranga atarayanjye atari ukubera ko ndi umuntu muzima hoyo uri abantu babyibeshyeho atari ukubera ko wenda no kubishaka utabishaka nayo uyu muryango wae icyo gihe nahembwaga amafaranga make mfite abana benshi b'imfubyi babi wanjye hari igihe nasigaga turi bu mucyayi cya mukaro kandi nkaza nkasinya kontra ya 400,000 sindyeho na ruswa kubera iyo nabwo ibyo byose nindya ruswa hano Imana irabindeba kandi rero nzaba ndi kuri mikoro ndimo kubwiriza ubutumwa ubunyangamugayo buva mu kubaha Imana icyo rero ni ikintu abantu benshi batarasobanukirwa iyo wize kubaha Imana ukamenya amaso y'Imana kwa kureba niyo wazimye amatara ubinyangamugayo nta nubwo bigusaba imbaraga nyinshi noneho byagaruka inyuma ntushobora no kubyirata kuko umuntu ufite barakuziritsa amapingu hanyuma ntuje ukora ibyaha abandi bakora ntuje kwiba ntuje gusambana ukabivuga ngo ariko gihe ngo hano muri kasho sinsambana so kuba utashobora gusambana nuko buri muri kasho rero nanjye mba muri kasho y'Imana nuko ari kasho irimo umudendezo burya Imana yo nibyo Pawulo yigeze kwandikira abaroma ngo uko mwajyaga mutanga imibiri yanyu ngo ibimbata zo gukura ibyaha ngo noneho nimutange imibiri yanyu ibimbata zo gukiranuka still uri imbata jyewe ndi imbata ya Kristo yo gukiranuka uko nawoze ndi imbata ya Satani nkuri ibyaha ubu ndi imbata ya Kristo yo gukiranuka uko Satani yambataga akankoresha ibibi none ubu ngubu ububata bwa Kristo burambwira ngo ibintu byemerewe kandi simbikore ibyo mu nyigisho navuga ngo nshyashya muherutse kushyira hanze ku mbuga nkoranyambaga ni yavugaga agahinda mufite n'ubundi kaba Kristo badakura ahangaha ntibyaba biterwa wenda n'uburere bakomora kubabarera kubabatoza mubona ko byaba ryo shingiro ndakaba ryo kibazo eh nabyo nabyo kubera yuko urabona buryo hari ukuntu twigisha inyigisho zigice ibyo bita fragmented theology ukigisha inyigisho zibuza umuntu gusambana zibuza umuntu kunywa inzoga ndetse rimwe na rimwe akongeraho n'imyenda n'imisatsi n'ibindi ariko ntiwibuke kumwigisha yuko no gucunga neza ibya rubanda ari umuco w'umukristo ntiwibuke kumwigisha yuko no kutabeshyera abandi ngo bagambanire ugire gute ari umuco w'umukristo so inyigisho burya twigishijwe values indangagaciro twahawe tukazizamukiramo nizo zibyara bo tubaho urumva rero niba umuntu yaraje agasanga pastori mu banyarwanda bacaga umugani ngo wibahetse ababwiriza uwo mu mugongo niba yaraje agasanga pastori nawe acabiranya azavuga ati ariko bya bintu byo gucabiranya umenya byemewe ariko iyo wigiye ku birenge by'abatubanjirije kandi bazima mu baheburayo gice cya 13 murongo wa 7 aravuga ngo mwibuke ababayoboraga kera bakabwira ijambo ry'Imana ngo muzirikane iherezo ry'ingeso zabo mwigane kwizera kwabo ngo kuko Yesu Kristo yari arejo niko ari n'uyu munsi niko azahora iteka ryose jyewe rero nigiye ku birenge by'abantu bakomeye nigiye ku birenge bya Mose nigira ku birenge bya Yosefu nigira ku birenge bya Danieli nkiri mutoya nshobora kukubwira n'ubu ngubu buri muntu wese uvugwa muri Bibiliya wanditsweho umurongo urenga umwe nakubwira icyo yakoze n'icyo Imana yamukoresheje abakoze bibi n'ingaruka zabagezeho nawe na uyu muntu yagendanye n'Imana ageze ahaca muri iyi nzira nka Samusoni bivamo ko bamukuyemo amaso y'inzira sinzayinyura uzayinyura wese ndabibabwira muri urubyiruko nushaka gukorera Imana ukazagera iyujya uzirinda ibibero bya dalira kuko ashobora kukubyinira akakuryamisha akagusinziriza amavuta yawe yose yakukumaraho bakagukuramo amaso bikubwira ngo jyewe nagiye nigira ku bantu nkavuga nti Samusoni yari afite imbaraga z'umwuka ariko arangiriza kugusya ingano z'abafilisitiya jyewe rero nakukubwira tukiri urubyiruko dukizwa
hari groupe twasenganaga twumvaga uru Rwanda ruzagurumana tu urabati ati igihe tuzaba tukiriho tuzabwiriza ubutumwa uru Rwanda rukizwe marerezo mabenshi muri bo muri genocide barapfuye ariko hari nabandi bakiye bakiriho ba wenda bamwe bagiye bacogora byose ngiye kubitindaho muri 90 inkotanyi zitera twari dufite groupe twasenganaga twari dufite dream y'u Rwanda tukavuga ngo inkotanyi zirimo zirarwana yigo ariko twe turashaka gusenga ngo uru Rwanda ruzahinduke kandi numara guhinduka turuhindura ubwami bw'Imana iyo ntuza rero iyo fire yo niyo nifuza ku rubyiruko rwagira mukava mu rubyiruko rurenga ibi bintu byo gucafu byamuko birya n'ubucafu n'umwanda yawe nsanga ndiye ndumurakora ariko ndumuhutu yagiye ndumurakora ndumututsi birya n'ubucafu kuri jewe rwose nshobora no kubivuga nkabisubiramo niba uri umurokora ukibona mu buhutu n'ubututsi byo n'ubucafu mu maso y'Imana aya muko nibihimbano byacu dusenga Imana twebwe twari tuvanze twarotaga igihugu tuzabamo turi abanyarwanda tukabwiriza ubutumwa uretse no kuva mu byamoko tukava mu byaha ubwo bucafu bwose tukabukuraho yewe none munsi ndacyabivuga ntabwo bafite ntabwo ari ukuvangirwa tugomba kwihana ibintu byose bidahuye n'ubushake bw'Imana iba byankundiraga ngo urubyiruko mu byumve muve mu bucafu bw'amoko nimurangire muve mu bucafu bw'ibyaha muve mu businzi muve mu busambanyi muve mu bimogi muve mu bindi tugire ni jeunesse kandi byo nimwe muzabikora gihe nshobora kubwiriza abasaza tungana nshobora no kubwiriza namwe ariko genda saje ndimo ndasaza nubwo wenda sindasaza cyabaruka no ndacyazifite yomba ntazifite ntuwo wansanze hano kandi ni nasaza ntago nzajya muri babasaza bashyira mu ntebe bakajya birirwa birokinga bagerageza ku bamuzanira ikawa ngo arebe ko yakwipompa we nzuzura umwuka ariko icyo nifuza ku rubyiruko nkamwe ni musome bibiliya muyimenye nimurangiza mugendere ku mahame yayo nimurangiza musohoze umuhamagaro Yesu yaduhaye iki gihugu cyuzuyemo urubyiruko rungana namwe rukeneye gukizwa mwijenjeka turi people on mission turi people on assignment icyo rero nimukimbwirire bagenzi bawe mpereye kuri wowe nawe muhaguruke mugende mubwire bagenzi banyu mutumva nimuze turote ku iki gihugu dushobora kukigira cyiza simvuga ngo murote ko mushobora kuba ba president yariye numva abantu harimo kurota inzozi bamwe muri mwe bazaba president na abaministri kuko nitumara kugenda ibyo byose harabazayobora igihugu icyo si cyo kibazo ariko si zo nzozi n'ubundi ntacyo byamarira u Rwanda ubaye president wuzuye amacakubiri ukaba president w'umusinzi w'umusambanyi ntacyo byamarira igihugu waza ukavamo umuperezida wo kwiba gusa ukajya wirirwa ufata abagore b'abandi kuko barusha imbaraga ariko nimubona Yesu mukegera ruriya rubyiruko mugahera muri primeri tukagira urubyiruko rufite moral fiber rufite imbaraga mu bitekerezo rufite ubushake bwo gukorera igihugu no gukorera Imana no tuzaba twakoze umurimo mwiza muvuze kuri icyo ngicyo nibuka navuga ngo ni deba iri hano hanze bavuga bati twebwe mfite umukobwa wanjye tudahuje imyemerere rwose sinshobora kumushyingira aha biri hano hanze mwebwe ibyo mubyumva mute nabyo mbishyira mu bucafu imyemerere icya mbere ubundi umuntu arongorwa n'uwakunda akarongorwa akunda yewe umukobwa wanjye cyangwa umuhungu wanjye reka mfate n'abantu tuturi diametralo opposite muhungu wanjye akambwira ati nabonye umukobwa w'umuyisilamu kazi unkunda nanjye ndamukunda nzamureka murongore simple kuko umuntu arongorwa akunda akarongorwa n'umukunda wenda azagira ikibazo cyo guhuza idini ariko gihe ntabwo nzagenda ngo usange ntabyimbye umuhungu wanjye arongoye umukobwa w'umuyisilamu kazi fine azarongora uwo muyisilamu kazi amuzane mubwirize yanga ntabwo tuzabipfa bapfa kugira urugo rwiza aho niho haba ikibazo ubundi jyewe imyizerere idatandukanye amini itandukanye itababujije kuba ku rugo rwiza ubwo uri umuhungu wanjye wabonye Yesu ukarongora umukobwa udafite Yesu nakubwira ni fine ubwo wamurongo yigenda umushyiremo Yesu
utazamusiga ku isi ugiye mu ijuru. Icya kabiri, mwubake urugo rwiza. Imyizerere yanyu ntibatandukanye ngo babuze kubaka urugo ruzima. Ibindi bisigaye nta kibazo mbafitemo. Noneho kubona abantu b'abakristo ngo yasengera muri ADPR, ngo yasengera muri Katolike, ngo ntibashobora kubana ibyo noneho n'amafuti. Jyewe rwose gusa urumva imitekerereze yanjye ntabwo iri very conventional. Abantu rero bagateraga n'undi pastor Antoine yaravangiwe ati ariko jyewe ntabwo navangiwe. Ntabwo navangiwe kuko nzi icyo Yesu yantumye gukora ku isi. Nta dini Yesu yasize ku isi. Ntabwo Yesu yigeze asiga Anglikani. Yesu ava ku isi nta Pentecote yari ihari. Yesu ava ku isi nta Deep Life yari ihari, nta Apostolique, nta Adventiste n'abamwiyitirira. Ngo ni twebwe ngo tumeze nk'uko Yesu yari ameze. Ndabwira nti no, Yesu ntiyigeze ashinga idini. Yashinze inzira yo kubaho. Uzitegereze n'abakristo ba mbere, ntabwo bitwaga abakristo, bitwaga abantu bayanzira, people of the way. Kubera iki Yesu ntabwo yigeze ashinga idini? Ariko hari ibyo yadusigiye tugomba gukora. Niyo mpamvu nkubwira nti yewe umuhungu wanjye yari ngo uyu muyisilamukazi, namubwira nti okay fine, ubwo umukunda nimuhanze nibura mwumvikane mugire urugo rwiza. Namba tu, mubwiriza ubutumwa. Ubwo wamukunze ntuzamusige ku isi. Yesu naguhamagara nawe muzazamukane. Icyo gihe byaba byoroshye. Erega buryo ubundi umuntu wagukunze ntabwo bigorana cyane kumutwara ujya aho ugiye. Upfa kumutwara neza. Rero niyo mpamvu gihe byo simbitindaho cyane, kuko sinzigera mbangamira umwana wanjye mu rukundo rwe. Gihe wanjye nakunze ndamuzi, naramukunze arankunda, ndamurongora, turabana duhuje. Nta nubwo by the way ntabwo twari duhuje imyizerere, ntabwo twari duhuje idini, nako imyizerere twari tuyihuje. Ntabwo twari duhuje idini, yari umwangirikani ndi umugatolika. Turicara tubiganiraho, arambwira ati se ubu nzaza njye kwa padiri babanze banyigisha ishapure, aho ninde wakubwiye kuzaza? Igihe guma iwanyu ndaje nkusange. Abantu bakambwira ati umuntu w'umugabo ahindurira umugore, none ko namukundaga se? Ushaka inka aryama nkazo, ushaka umugore amusanga aho ari, so kiyo nta kibazo mfitemo, kandi twatse urugo rwiza. Turi kukubwira ngo biriya mwirirwamo ngo imyizerere ngo iki cyangwa urumva wenda ari umupagani kazi iwabo w'abantu bagaterekera, ariko nabwo mukuye mu byo kubandwa bagaterekera, nabwo ntabwo nabikugaya. Ese uzahura n'umukobwa mwigana hano kuri campus, nimukunda n'ukumva hariho kugera ku mutima, icyo gihe uzamubwira uti cyakora ngiye kugukunda ariko mbabarire ubanze uve muri biriya, kuko n'ubundi hari n'ibindi azavamo. Natwe twese n'ubu ngubu mfite imyaka 62, maze imyaka 37 nkizwa, hari ibyo umugore ambwira atari kukwiye kugabanya ibi ngibi. So ibyo rero ntabwo nibwira ko ari ikibazo cyagombye kubaho. Ahanini mwebwe muri bakuru byanze bikunze, uretse kuba mwavuga nk'umubyeyi ukuze nyine, ukavuga nk'umushumba, mubona intandaro y'ibi ngibi ubwabyo bidashobora kuzana nanone ingaruka nini nk'iyo twavugaga haruguru yazanye yama cyakubiri, bikaba ari nabyo byateze ikibazo. Ahubwo niba mwankundiraga urubyiruko mu kirevoruta, pastori yajyaga kugusezeranya ugashaka umuntu ugusezeranya n'uwo ukunda, mupfa kuba mufite Yesu. Jyewe nubona umukobwa ufite Yesu, nawe ufite Yesu, ariko by'ukuri pastori we akanga kugusezeranya, nawe n'uwawe akanga kubasezeranya, uzaze mbasezeranye. Ko byoroshye gutyo? Ntabwo mbona impamvu umwana w'umusore ukubwira ati uyu mukobwa wanjye turahuje rwose, afite Yesu ndabizi, ngo ariko nkurumva ngo ni umukatolika. Jyewe nari umukatolika mfite Yesu, naranabwirizaga mu biterane. Ubwo rero umupastori yavuga ngo wowe ngo uriya muhungu ngo ni umugatolika, kandi narabwirizaga, nari nuzuye umwuka mbwiriza ntwika nkongora. Sobyo kuzwa kubwira umuntu ngo uri umukatolika ngo ntufite Yesu, banza urebe ko afite Yesu, iby'idini ni sogondere. Jyewe rero ntabwo ibyo ngibyo ndabizi. Iki kiganiro ubwo bamwe bazagenda batari ko n'ubundi pastor Antoine byaramushobeye, ntabwo byanshobeye. Njye ntekereza nk'uko Yesu yatekerezaga. Ntabwo mimi ni mibu ngo ingamiya nzimire ibunguri. Twarigiye usanga utuntu duto twahunga ari two twashyize imbere, hehe usengera hehe, reba iby'ingenzi bya Yesu.
naho ubundi usanga tumeze nk'abafarisayo. Yesu yabwiraga mu mwebwe mu minimi we akaba ari ingamiya zo mu kazi mirabungure abantu ntabwo ibintu aho usengera ntabwo Yesu afungiye mu idini runaka ntabwo umwuka afungiye njyewe nuzuye umwuka ndi umukatolika hari n'abantu nabibwiraga bakaga ngo ubwo ni amadayimoni yari akurimo amadayimoni avuga Yesu umwe wari wigira uyabona wabonye umudayimoni ubwiriza abantu mu izina rya Yesu agakizwa. So ibyo rero ngira ngo tujye duca bugufi tureke Yesu ahabwe icyubahiro amadini tuyaha agaciro gato kuko ntayo yigeze agaha niturangiza ahubwo turebe ngo uyu muntu afite Yesu uyu muntu afite indangagaciro za Yesu uyu muntu yuzuye umwuka wa Yesu uyu muntu ari on fire aragumana ku bwa Yesu uyu muntu arashaka gukorera Yesu nubwo nuko kuvuga gutyo ntuzibuze kumufata niwumva umukunda nawe agukunda. That's all. Kugira ngo nkuko umukuru ababivuga ni mu mboni wa mugani nago ari na ngombwa kugira ngo tubihuza n'abantu benshi kubitekereza cyangwa no kubibona ariko ngira ngo nkuko mwatangiye dutangira ikiganiro mwatangiye mugaruka ku byabaye muri 59 ariko iyo ugiye kureba usanga ibintu byose byaratangiye ari gake gake ugasanga wenda aho mu idini harimo abanarigana bagiye kumva ko ariho bazaruhukira ariko uyu munsi hakaba ariho abantu bafite ibikomere ahubwo bikomeye cyane bakura mu madini ngira ngo iki ngiki nacyo wenda kuki akenshi aho abantu bakagombye kuba baruhukiye ari uyu munsi bafite ibikomere bikomeye cyane ndetse yewe bashobora no kuba baranahuzwe kuba banasubiramo nuko bahasanze abanyabyaha nta kindi gisubizo nuko bahasanze abanyabyaha kuko niyo tugiye mu gipastori tujya mu turi abantu kureba niba umuntu yaragiyemo agasangamo umupastori w'umusambanyi ubwo nyine yarahakomerekeye uhasanzemo umupastori w'igisambo ushobora kuhakomerekera wasanzemo umupastori ibikomeretsa abantu ni byinshi ariko nabyo ngewe nagira ngo mwe hari umuntu ukubwira ngo ngewe ngo n'ibintu by'Imana narabiretse ngo abapastori barandisappointinze ngahubwo ari umuswa niba pastori yarakudisappointinze pastori si Yesu fata Yesu pastori umwihorere niba arimo no kukudisappointinga nuza muri Anglikani nka kudisappointinga uzafate Yesu umvuga umwimukane wigire muri ADPR hundi uwo mupastori ugukomeretsa ujye gushaka kukuragira kewe nta kibazo mfite kuko n'ubundi Yesu ntabwo afungiye hano nta nubwo afungiye hariya ntabwo ari imfungwa y'idini rya ryo ryose hari abana mbona bugasanga twebwe rwose pastori yanyumye uruhusa rwo kwigira ahandi ntabwo yampesheje umugisha nawe arinda guhesha umugisha niba ntawe afite wo kukuzamura run hunga udapfa ariko ngo ntiyahunga ngo ngubwo se ngo bazavuga iki mpunzi we ukavuga ko uhunze nyine niba ubona gukomeretsa ahunga ariko ufate Yesu ngo Yesu we ntazigera kudisappointinga nta nubwo azagukomeretsa if anything ibikomere ufite byose azabikomora byaba iby'amateka byaba iby'iwanyu mu muryango byaba ibyo mu idini wazabikomora niyo mpamvu iteka ryose jyewe pointinga kuri Yesu fata Yesu pastori nakunanira umuhungi nubona gukabakaba ngo uritumare pastor nibwo bigize akamenyero ko gushaka kunkabakaba ndajya aho badakabakaba nibwo uje ugasanga ni igisambara cyangwa kukurira kashi cyakora gutanga icyacumi cyo munyi muyitanga ko ni Imana yagitegetse ntabwo nusanga umuntu akubwira ngo ubwo ufite imodoka yimpe oya usanga ngo ufite imodoka yanjye narayiruhiye genda uruhiri yawe ko njya mbibona abantu bakaza ngo ubwo ufite imodoka ujye utanga amafaranga menshi kuki ngomba gutanga amafaranga menshi kurusha abandi ngo nuko mfite imodoka uzise mfite ubuhe buke n'ubundi ibyo rero niyo mpamvu nkubwira ni nubona kurambiye run umuhunge ariko ntuzare kure Yesu ko nurekura Yesu uzaba uhombye kabiri uzahomba fellowship wajya kubona aho uteranira uburi na Yesu kiyo rero najya gushaka fellowship ahandi nkahunga pastori w'igisambo nkahunga pastori w'umusambanyi ariko sindi kure Yesu reka tutamere nk'aba muzungu agashingura cumu tugahera mu gashingura cumu nimba twemerera tukongera kubona amahirwe twazongera tukaganira mukagira icyigisho muganiriza abakunzi bacu bakurikira ino runo rubuga ni urubuga rw'ivugabutumwa
twakira abavugabutumwa kugira ngo bakomeze gusangiza abadukurikira yaba mu Rwanda ndetse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite icyicaro. Hanyuma reka tubashimire cyane Pastor. Murakoze namwe ngira ngo twasenga hanyuma. Yego. Turagushimye mwamana yacu uru rubyiruko rurimo kugira uyu mutwaro wo kubwiriza ubutumwa bakoresheje media mu buryo bwose. Ndabasengera suyu nsengeye uyu nubwo n'abandi bagenzi be bose barimo kubigerageza. Ubaho umugisha kandi ubahe public, ubahe auditoire nini cyane ariko kuruta ibindi byose, ubahe icyerekezo gituma abantu bafashwa batsindwa bahinduka, kandi iki kiganiro gishyiremo imbaraga kugira ngo bazacyumva bose bazahabwa umugisha nawe. Reka ubwiza bwawe burabagirane muri iki kiganiro, kandi uzagitega amatwi wese azakurwe ku mutima. Wiheshe icyubahiro ubwoko bwawe umugisha mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.